Muy vos. Amaguro, se echó la bucata y tira. Un palo me va a sentir a buscar un pajo la vaya a buscar esta. Nada que la curcuara. Dañé la cuenta de este arema y me venía su fita. Dañé a bola, marjulia, le cascasea, cascasea. Mamá, cuaca ni papá, mi mamquina. Uburwayi bwa Chantal bwatangiye gute? Mbahaye ikaze mwese n'akababuro kenshi ku nkuru ngiye kubagezaho ibabaje y'umukobwa w'imyaka 26 witwa Uwingabire Chantal, kuri ubu ngubu yitabye Imana. Uyu abamuzi yari amaze igihe asaba inkunga cyangwa se ubufasha bwa 800,000 z'amafaranga y'u Rwanda ngo abone uko ajya kwivuza mu Buhinde, ajyane na musaza we wari wemeye kumuha umusokoro kuko uwe wari warangiritse cyane. Ni muri iri joro ryakeye mu masaha ya 5:00 ku ya 2/2022 nibwo iyo nkuru y'incamugongo yatangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga ko Uwingabire Chantal yitabye Imana. Chantal rero yari yaranyuze mu mavuriro atandukanye mu Rwanda mbere y'uko amenyekana ko arwaye kanseri mu maraso, ndetse yanageze mu magufa akaza kwemererwa na Minisante cyangwa se Minisiteri y'Ubuzima y'u Rwanda ifatanije n'ikigo cy'ubwiteganyirize RSSB kugira ngo bazamufashe kumuvuza we akishakira itike n'ibizamutunga ubwo azaba ari mu Buhinde. Byabaye ngombwa rero ko ndetse bibana ngombwa ko ajyana na musaza we wagombaga kumuha umusokoro wo gusimbuza uwo wari warangiritse, ndetse akajyana n'umurwaza wo kumwitaho. Babajije amakuru basanga itike byonyine n'ibizabatunga bizahanwa na 800,000 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko kubera ubushobozi buke ntibahita babibona cyangwa se ntiyahita ajya kwivuza ako kanya. Nibwo hatangijwe ubukangurambaga, hatangira gukusanywa ubufasha hifashishijwe imbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye mwagiye mubibona. Mu gihe rero ubufasha bwari bukomeje gukusanya nibwo Uwingabire Chantal yitabye Imana. Uwingabire Chantal akaba ari umukobwa rwose wari umeze neza cyane, yize mu ishuri ry'indangaburezi mu karere ka Ruhango Majyepfo y'u Rwanda, yasoreje mu ishami rya Electronic Telecommunication. Akaba asize rero umwana umwe w'umukobwa nawe ukiri muto cyane, nk'amafoto rero uko abigaragaza ni umukobwa wari warasahajwe n'iyi ndwara ya kanseri. Ndetse uyu Chantal yababaje benshi cyane bitewe n'ukuntu kanseri yaramurembeje, asaba ubufasha arababara, umva ni byinshi cyane rwose. Mu kiganiro aheruka kugirana n'ikinyamakuru Inyarwanda, yavuze ko afite imyaka 26, akaba yaratangiye yumva arwaye umutwe yajya kwivuza bikaza kuvamo angine, bamuha ibitaro Nyamata. Mu gihe cyose yari amaze y'uburwayi bwe bwari butaramenyekana, baje kubona ko akomeje kuremba bamwohereza i Kanombe, bapimye basanga afite ikibyimba mu muhogo bamuha imiti. Yabonye iyo miti nta kintu iri kumumarira kandi yaciyeho igihe ajya kwa muganga Kanimba.
niwe rero waje kubona ko arwaye kanseri, amuhereza CHUK nabo bakoze ibizami koko basangana kanseri. Bashatse kumwohereza muri Faisal, ariko ubwishingizi nyine akoresha buba imbogamizi kuko bashaka ko yivuza ijana ku ijana kandi urumva nta bushobozi yari afite. Agaruka rero ku buryo yoherejwe mu Buhinde, yagize ati nyuma ariko nubwo nari indwara CHUK ibizame byanjye byoherejwe muri Faisal basangana kanseri yo mu maraso ariko yamaze kugera mu magufa, nibwo bemeje ko igishoboka ari ukuba nahindurirwa umusokoro. Nyuma y'ubwo bwose ubwishingizi rusange bwa Mutuelle de Santé ntabwo bwari gutuma abona uko ajya kwivuza, ariko nibwo RSSB na Minisante bafatanyije bamwemereye kumuvuza mu Buhinde kuko ariho honyine babashaga kumuvura, ariko asigara nyine ikibazo cy'itike n'uburyo bwo kujyayo no kubayo ndetse nabo bavandimwe bari kujyana. Ati nyuma yuko hamenyekanye indwara mfite, Minisante yanyemereye kuba yamfasha kwivuza mu Buhinde, ariko bansabye gushaka tiki njyana na musaza wanjye uzaho umusokoro kimwe n'umurwaza ndetse n'ibizadutunga. Dukoze imibare y'igihe tumaze yo twasanze hakenewe miliyoni 8 igihe tuzamaramo, nkaba nsaba ubufasha bw'amafaranga ngo mbashe kwivuza. Ni inkuru rero ibabaje, yari umwe mu Banyarwandakazi bakunzwe, yari umwe mu Banyarwandakazi beza, kuri ubu ngubu rero yitahiye. Reka tuvuge tuti Chantal aruhukire mu mahoro, ubwo nahawe nahanjye kugira ngo dufatanye gusigasira umuryango asize. Umvise ko asize umwana w'umukobwa, Imana imuhire uko ridashira. Sinshobora gukandagira uvale ibibazo byo mu kanwa, urumva ko nabasha kuvuga neza, nagera kurwara najyaga kuri interineti nkareba ibimenyetso mfite, nkajya mbona bari kunyereka kansera. Baba bakanimba babimubwira. Uburwayi bwa Chantal bwatangiye gute? Uburwayi bwa Chantal ukuntu bwatangiye, yatangiye aribwa umutwe atari kumwe. Si ntago bumva ari ibyishimo byakwiye kuba hafi byibuze ko byakongerera byibuze. Nanjye birababaza kuba tutari kumwe, naramukumbuye. Komera cyane. Mama ari hese? Umwana ko atari hano? Kuvuga ngo ara kuri medihe basa ara